mukomeze marare nyakwacha mana je kugira ngo twite ngore kumwakira darapo hezuru amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame kuzi thank you Kagame urashoboye thank you Kagame yobore thank you Kagame urashoboye thank you Kagame kuzi thank you Kagame urashoboye Paul Kagame turi kumwe nawe abanyarwanda nitwebwe tukuzi abandi bose bakomenye bukeye bakuye u Rwanda mu icuraburindi none ubu wabaye ubukombe ibuguya iyo nkiro ikirogoya n'umuziro imvugo yawe iyo nkiro kirogoya n'umuziro uri mani mana yaduhaye amahirwe nk'ayasaya bose umura banyarwanda turabizi Paul Kagame turi kumwe nawe thank you Kagame kuzi thank you Kagame urashoboye thank you Kagame yobore thank you Kagame urashoboye thank you Kagame Ay ay ay
agaciro karuta ayaya itabo sabiri abaririmba ayaya itabo gakora kubudukanya majoro unyeganye zanambanwa uruka muraru yobora ibigwi urabyubaka igihugu yagiduha turacyubaka biratunyura reka twongere Hey, yeah.
nyakubahwa chairman turirimbe indirimbo y'umuryango. Banyakayonza muriteguye, twese tuzatora chairman wacu. Ikayonza wacu tubigenza gute? Umurabyo sha. Nyakubahwa chairman, tubahaye ikaze iwacu muri Kayonza. Nitwa Mutagoma Damasi, ndi umunyamuryango wa FPR Inkotanyi, ntewe ishema no kuyobora iyi gahunda. Nyakubahwa chairman, aha mudusanze I Kayonza, musanze turi abanyamuryango benshi baturutse hirya no hino mu karere ka Kayonza ndetse no mu tundi turere twegereye aka harimo Rwamagana, Ngoma na Gatsibo. Turi kumwe kandi n'abahagarariye imitwe ya politiki itandukanye yiyemeje kugendana n'umuryango wacu muri uru rugendo rw'iterambere. Tukaba tunari kumwe n'abashyitsi batandukanye babaherekeje nyakubahwa chairman. Twese rero ko muturora twabukereye tuje kubakira kugira ngo tubagaragarize ishema n'ubwuzu duterwa no kuba mutuyoboye. Tubashimira byinshi byiza twagejejweho n'umuryango wacu FPR Inkotanyi urangajwe imbere namwe nyakubahwa chairman. Ubahi wacu Kayonza ni igicumbi cy'ubucuruzi dukesha kuba turi mu masangano y'imihanda myiza iduhuza n'ibihugu by'abaturanyi iburyo n'ibumoso. Sinakwibagirwa ko icyanya kinini cy'ubukerarugendo mu gihugu mwakizanye wacu Kayonza ndetse n'amadovize asigwa n'abagisura ibahasha nini yayo isigari wacu muri Kayonza. Si ibyo gusa, ubwo siniriwe ngaruka ku by'amahoteli meza akikije utu turere twose twahuriye aha atuma abaza badusura iwacu babona icumbi. Si ibyo gusa, huriye aha atuma abaza badusura iwacu babona icumbi. Si ibyo gusa nyakubahwa chairman, kuko amasoko y'amazi mwayatuzaniye iwacu mu ngo by'umwihariko inaha mwaturinze gusangira muhazi n'imvubu
dore ko twajyaga duhurira yo nazo tujya kuvoma abato nabo mwabakuye urcyo abato nabo mwabakuye abato nabo mwabakuye kuguterera imisozi yajyaga ituma bakura badashingura ngo bageze uru kubera kwikorera ibidomoro yako waciye amane ibigwi byanyu ababyeyi bo muri Rwamagana na Kayonza bibumbiye mu itsinda garukurebe bo byarabarenze maze bahitamo kujya mu nganzo babikubira numbyino tugira ngo tubagezeho nyako waciye amane reka twakire garukurebe garukurebe rero bakabaye intore tuzatora Kagame Paul umubyeyi ubereye urwanda umugabo urangwa n'ibikorwa mbendwa aruhore yadukuye mu bwigunge wetu mushimire
dushimire cyane garukurebe chairman wacu urasobanutse aho nyakubahwa chairman ayo magambo mwumvise akubiye mu ndirimbo y'ababyeyi bo muri Rwamagana na Kayonza bitwa garukurebe ni sezerano tubahaye nk'aba bo muri aka gace mwaje mugendereye ko nyine kuri wa yatariki nta kundi gahunda no guhurira ku gifunze kandi abanyamuryango baha twese turabyumva nyakubwa chairman ejo twarabakurikiye aho mwari muri bababwira uburyo mwabakijije inkomati nyakubwa chairman hirya haho bita Nyamirama niho nigaga guhera muri 2001 kugera mu 2006 twavomaga ahantu munsi y'umusozi mu manga bita Kimpunu mbere yo kujya mu ishuri kandi ubwo ni mu ishuri ryisumbuye tukabanza tukamanuka munsi mu manga hitwa Kimpunu tugiye kuzana amazi bamwe muri twe twajyaga duhitamo kujyayo kabiri gusa mu cyumweru kubera uburyo hareshyaga ndetse ubwo murabyumva ko twahitagamo no koga kabiri mu cyumweru wagira ngo uratashye nyako wa chairman nyako wa chairman twagira ngo turatashye tugiye mu biruhuko tukamanuka hariya iwacu gahini ugishanga bita ntaruka cyabagamo udukoko bita imisundwe wakandagiragamo kakakurya ndetse mu nyemerere mbivuge nyako wa chairman abatoya twagiraga imvugo yavuganga ngo umusundwe n'utandya ndawurya byabaga bivuze ko nukura mikirenge ukagira imanuka butakuriye ubwiye utwaye mu kidomoro kubikira ko yavomaga yahera kagwizamuka murabyumva natwe uko byagendaga kuko niyo mazi twakoreshaga maze rero nako wa chairman nimwumva tubashima nuko bituri ku mutima nuko twabyiboneye ibyo mwatugejejeho iwacu muri Kayonza na Rwamagana na Ngoma na Gatsibo n'ahandi hose mwagiye munyuranya ko bacha amana aka kanya rero munyemerere twakire intore muri twe umunyabigu turi butubwira ibigwi bya nyako wa chairman n'ibigwi by'umuryango wacu twakire umubyeyi Anita Mutesi aze atubwira ibigwi bya nyako wa chairman wacu ikaze